cooperative muze tugere ku iterambere iterambere ni ryiza muze tugere ku iterambere arakosi murebi tugeza kuri byinshi muze tugere ku iterambere iterambere ni ryiza muze tugere ku iterambere utanga mashini mpundu maze tugere iterambere ni ryiza muze tugere ku iterambere baba damu bari hano mwese muhara no bwambere bigeze ina ibi bintu kwaga dukashimwe z'icyatsi ndetse tugacana ibitiriti ibyo twacanaga ni ibitiriti ariko none kwabonye gurugazi turateka ibishyimbo turateka impungure abana inyota twicaga abana bajya gutashya banyagirwa ntabwo bikibaho Biogaz rero uko nayakiriye yambereye igisubizo yambereye igisubizo inkwi gucana byabaga ari ikibazo igihe imvura yaguye yewe mana ugasanga rwose ni ikibazo kugira ngo uzacane umuriro ugasanga n'ibibazo bikomeye ubwo nanone nk'amafaranga yagendaga ku nkwi hari igihe wabasha kuyakoresha ikindi kintu kwa cyakunganira mu rugo haba kugura agasabune haba kugura umunyu cyangwa se n'utundi tumufa abantu bifashisha mu rugo ubu rwose nta kintu umuntu utagomba kwifateka umushyitsi kuba aje isaha itunganye ntibite uko zagutaye rwose n'umushinga waje wari kose wowe ukabyara ubu ngubu turawusingiza pe ntuzawusimbuza imana tuzawusimbuza imana urabyumva ahubwo turashimira imana yohereje ari kose kugira ngo idufashe tugeze ku iryo terambere